abantu bakunda kuvuga ko ari ngo ari ibintu nari napanze cyangwa se ngo ari ngo nashaka gutwika nange nk'abandi bose ariko nago naga ariko biri moto ni ibintu bisanzwe niho ko wajya hariya nawe ukayitega cyangwa se nuko natega taxi hariya biterwa nuko umuntu yiyumva nuko yabyutse nuko ahagaze mu mufuka byose rero nago navuga ngo ni ibintu nari napanze maze kukubonana na super manager ahantu bita muri Tom Transfers ari gusigninga contract uyu munsi ngusanze mu bumwe bwacu ni garage uyu munsi umuntu bavuga ko hari ibintu biri hagati ya na super manager wabyakira gute hagaraho nyine no muri Esperanza nari impari na Esperanza uyu munsi super manager gusabye kubana nawe ukamubera umugore w'isezerano wabyakira gute n'umugabo mwiza n'umugabo udafite icyabaye sunamu kumukunda rero ntago byangora cyangwa se kubana nawe ntago nabitindaho cyane kanangira ngo usuze mwifurize ibihe byiza ndetse mwifurize kugubwa neza kuri uyu munsi mwiza mani bagenye ngo twishime tunezerwe ndetse nkubwire ko comments za umpa cyangwa se ibindi bintu mpa byose mbishima kandi ukumbwira ibyo mpindura nabyo biranyubaka cyane nge ni blaise kuri Iris TV nk'ibisanzwe iteka ryose ahangaha rero reka nsuze abantu bari mu mpande zitandukanye z'igihugu cyacu pfa kuvuga ikinyarwanda mu Burundi anaherereye mu nyarwanda anaherereye ahangaha ni diaspora nyine ni ba bantu baba baravuye mu gihugu cyangwa se bumva ikinyarwanda masisi mbahaye shout out mukomeze mugubwe neza cyane mukomeze mugira imigisha y'Imana ndi kumwe n'umustar ni umukobwa ugaragara kenshi cyane muri social medias ahangaha navuga ko si rimwe mu mubonye wenda usibye ko n'ubwa mbere nge muganirije kuri bisi n'ubwa mbere reka mbakirire navuga ko ari Miss Anastasie umeze neza namahoro ni bon mm. Ako arakazina numvise baguhamagara kare Nancy Nancy kavuye he Nancy nako ndagasanga ubundi ntago ari Nancy ni Nas mm. Urumba ni mine ya Anastasie. Yego. Bakujya ku kicya Anastasie uvuga kanasi. Abandi bakumva Nancy. Eh ni kwa kundi ni kwa kundi umuntu abayitwa Clementine. Ugasanga se Clemi, ya? Cléry cyangwa Tina. Ni ibintu nk'ibyo. Utuntu two guhindura amazina we kaje guti kugira ngo ukite Nancy nyine cyangwa se kave ku izina rya ukagire gato cyane. Byagenze gute? Bon ni izina nari nsanganywe no kuva kera ahubwo abantu banze kuva kera na Anastasie ntaryo bari bazi bazi Nancy sinavuga ngo nakuza ariko nitwa Nancy na abbreviation y'izina ryawe yego na abbreviation ni impine y'izina rya Anastasie hari ukuntu umuntu usanga yitwa ikizina kinini nka za Clementine ugasanga yise Tina baba ba Clemi utuntu nk'utwo ngo utuntu nange naragerinye nkitwa Nancy wagerinye nk'aryari sinzi ntagari nge waryiyise niko nakuzwe nakuze nitwa sinzi rero ngo byatangiye kuri nyita ya kuna kuza ariko nitwa tu wakuze igihe watangiye kumenya ubwenge nuko witwa nuko nitwaga karaje ku kazina rero karagukujije ndumva ari sawa cyane ahubwo nge nahita nibaza umuntu aje akaguhamagara Anastasie wumva nta kibazo ni ryanjye ntago ndarikunda rwose nta kibazo ari umushuti wanjye nigeze guhamagara ngo Clementine yaranyisha ebaho hari nabitwa nanjye ndamuzi twa Claudine ariko mwisa Claudine mwakwicana ni koko hari n'umuntu usanga yitwa wenda tuvuge nka sina ruhamagaye ugasanga yitwa sina ebaho nyine wowe rero akazina karagukujije navuga ko ashize igihe kinini ugakoresha reka twigarukire gatoya urumwe mu wa misi bagaragaje realite y'ubuzima muri bootcamp wagiyeyo witegeye akamoto uvuye mu rugo ari gimuntu wenda yabyumva akagira ngo uyu mukobwa turi kumwe nta mateka afite amateka afite ahantu yahereye afite n'ahageze uyu munsi arasa neza cyane nibyo kwishimira ahubwo nahita nibaza gutekereza ka idea ko kugenda kuri moto byagenze gute abantu bakunda kuvuga ko ari ngo ari ibintu nari napanze cyangwa se ngo nashaka gutwika nange nk'abandi bose ariko nago naga ariko biri moto ni ibintu bisanzwe niho ko wajya hariya nawe ukayitega cyangwa se nuko natega taxi hariya biterwa nuko umuntu yiyumva nuko yabyutse nuko ahagaze mu mufuka byose rero ntago navuga ngo ni ibintu nari napanze na juste nayiteze nkuko natega moto ngiye nk'ahandi hantu sinzi n'impamvu ahubwo abantu babigize ibintu bidasanzwe kandi wasanga atari nanjye waje kuri moto njyenyine ahubwo ari njye wamenyekanye gutyo wabona ari n'uwaje akagira nk'iremera agahita afata akagataxi k'igihumbi njye zariya ku marembo nuko nyine urebye neza
akantu ko gutega moto ari kintu kagufashije muri carrière yawe ya Miss Rwanda? Of course. Ni nacyo kintu navuga ngo cyatumye nitwa gutyo, nitwa Miss Popularity. Kuko niho abantu bamenye, niho byaturutse kuba namenyekana cyane kurusha abandi wenda niba ariko navuga. Kuko ninjye wari ufite uwo mwihariko, ninjye waje ufite uyo uwo mwihariko wo kuza kuri moto abandi baje mu modoka. Nubwo tutamenya wenda hari n'abandi baje ukundi kuntu tutamenya, ariko ninjye waje kugera cyangwa wakoresheje katasha kugira ngo utwaririre akamba. Iyo kata rero nta niko abantu benshi bakunda kuvuga, nta kata yari irimo, ni ibintu nakoze nk'ibintu bisanzwe biza kuva ni umugisha kubera niko Imana yari yabipanze. Ese Nancy, reka nkubaze. Nancy. Nancy. Yes. Gutega moto kiragiye nta nshuti wari ufite ifite imodoka, nta boyfriend wari ufite ufite imodoka, nta friend wari ufite imodoka? Usibye no kuvuga ngo inshuti ifite imodoka barahari, bari bahari nako n'abafamiliye bari bahari, sinari kubura uko ngenda n'imodoka. Ariko nyine niko byashatse, niko Imana yari yabipanze tu. Ubu wifatiye akamoto buragiye ku marembo rero ufite n'ivarisi, abantu babyakiriye gute? Kuko ntago waje uri wenyine, wari ufite n'umuziku. Ni ibintu bisanzwe. Ni ibintu bisanzwe cyane, sinzi impamvu abantu babikomeje, sinzi n'impamvu babiremereje. Nari mfite umuzigo kandi ntabwo byari binaniye kuwutwara, sinaho twese nkagera kandi neza. Nambaye high heels ukweri. Ni ibintu bisanzwe rero, nta gitangaza kirimo kuba umuntu yatega moto afite n'umutwaro, nta kidasanzwe kirimo. Uyu munsi navuga ko uri kuri level nziza, ariko kugaruka inyuma comments zari nyinshi ngo ese mukobwa utega moto si ubwo yabuze kunaza, ese urumva niyo mpamvu nkubaje, se nta boyfriend icyo gihe wari ufite, niyo mpamvu nkubaje, se nta nshuti wari ufite? Urumva n'ibintu nk'ibyo navuga ko buri wese yari kubyibaza koko. Ugiye muri Miss Rwanda rero, urugendo warufashe gute? Byanatangiye kwandikwa iyo murimo hariya wenda nta telefone, sinzi niba mwumva muzifite, ntabwo mbizi. Muri bootcamp umaze kubona ko abantu bamenye ko waje na moto, wabyakiriye gute? Social media zose bafite ko Anastasie Miss yagenze na moto agiye muri bootcamp. Nanabimenye njye bimaze igihe byaramenyekanye ko hariya tugira igihe duhabwa telefone, ariko ubundi ntabwo tuba dusohorana buri munsi. Nabimenye baduhe telefone mpamagaye mu rugo, nari nkeneye ko babinzanira hariya, mpamagara mu rugo, mukuru wanjye niba bimbwira ambwira ati tihahiye batwitse ahiye kabisa. Nuko nabimenye, naho ubundi nabifasheho ibintu bisanzwe, sinabashije gukura amakuru neza ngo abisobanurire neza ukuntu namenyekanye n'uburyo kibyo byagenze, gusa nabifasheho ibintu bisanzwe, gusa sinari niteze ko byagera hari ahantu hose. Ariko wemera ko kwicisha bugufi bishobora kuguha indi ntera? Birashoboka. Kwicisha bugufi, usibye no muri Miss Rwanda, kwicisha bugufi mu buzima busanzwe birafasha. Ko ntabwo ubuzi uyu muntu runaka wicishijeho bugufi ejo agufitiye akahe kamaro, serifo kwicisha bugufi ku bantu bose no mu buzima busanzwe. Wicishije bugufi imbere y'Abanyarwanda baratoye rwose bakugira Miss Popularity. Wabyakiriye gute kuba iryo kamba barariguhaye bashingiye ku bikorwa wakoze witegera akamoto kawe? Navuga ko ni umugisha cyane, ni umugisha w'Imana, ko ni umupango w'Imana. Byari gushoboka ko wenda nari gutwara indi kamba rindi cyangwa se sinaritware, ariko ni umugisha, niko Imana iba yabipanze. Hanyuma nanabyakiriye neza rero kamba, niryo kamba rya mbere ryashimishije kurusha n'uko nari gutwara. Tutavuze Miss Rwanda ko nari kwitwara si nkababara, gusa byarashimishije. Oya, nari nizeye nk'abandi bose, nta muntu wajya mu hariya atizeye, ariko byarashimishije cyane. Ubona iyo bitaba Miss Popularity wari gutsindira irihe kamba rindi? Nari kuba Miss Rwanda. Ubwiza kuri Nancy ni iki? Ubwiza ushingira kuki udeklara ubwiza cyangwa se uvuga ngo uyu muntu ni mwiza? Ari umukobwa cyane cyane, ari umukobwa, ikibazo kirakomeye. Gusa umukobwa kuri njyewe yari mwiza ni igihagararo cye, ni isura ye. Igihagararo ubwo buvuze nyine, hari umuntu ureba akaba meme physical appearance yiwe ikagukurura, hari n'undi ureba ukimubona gutyo, ukimukubita ijisho ukavuga ati wapi, nubwo yaba afite agasura keza ariko
ukimubona nyine ukabona ntago bivamo byagarara cy'umuntu rero birakirakonta nacyo uburebure bw'umuntu ku buryo uresha ushobora no kuri muremure ariko ufite ukuntu uteye bitari byiza kigiye biba bipfuye byose ariko nyine ari umuntu gihagarara cy'umuntu nyine gikwiye imiterere indeshyo cy'ibintu byose na n'isura ye ukuntu aba gafinyoye nabyo birakonta ikindi ku mukobwa uba uri mwiza njye yo uri low key niba ariko nabivuga nyine utari wicecekeye ukuntu ngo wicecekeye ariko utari karume cyane nanone ariko waho undi umuntu ahita abona akavuga ati sicabaze kumbabarira wenda akavuga ngo nishinzi cyangwa se ninshege ibintu nk'ibyo hari umuntu ureba gutyo ugahita umubonamo ikizi ashayininga nyine amurika oya pana kumurika ugahita umubonamo wenda nk'agasuzuguro si ariko umuntu ureba umuntu ugahita umubonamo agasuzuguro icyo umuntu amutaranavuga ugahita ubona akasuzuguro yego ndabakobwa rero biturije niwe mukobwa mwiza kuri njyewe umukobwa mugufi hari abakobwa bagufi uzi beza benshi ufite amasura meza ariko ari bagufi ari mugufi abarebare wari muremure byatarusha kuba ufite nka metero ebyiri ariko njye nahita nibaza wambwiye ko hari abakobwa wowe ureba ubona igihagararo ugahita uvuga uti uyu mukobwa ni mwiza makeup cyangwa se bya bintu mwisiga nk'abakobwa uyiha kangahe ku ijana ku bwiza bwawe makeup zongera ubwiza njye ndabyemera hari umuntu ushobora guhura yisize makeup ukavuga ati kabisa ariko yazikura ukavuga ati nta nubwo ntabwo ari wowe nta nubwo twanavugana nta nubwo warya ikintu mureba uri kumva so makeup hari icyo yongera ku bwiza bw'umuntu ku giti cyanjye wayisiga utayisiga it's okay uyu munsi ndabona nta makeup ufite wenda navuga ko ikabije igiye abakunzi ba Iris baraza kumbwira igiye wenda gutungurana cyane ngo bavuge ngo uyu mukobwa yashiningaga ariko beauty iragaragara wenda baraza no kubitubwira muri comments iyo wakoze makeup ikongera hiki ubwo bwiza ikongeraho buhereze iyo percentage nashikaga kumenya ku ijana mbese wowe ukomeza uko wanakoze makeup wabihangaye ku ijana nyine kangaye ku ijana ubwiza bwawe bon njyewe ku giti cyanjye mba numva nabaye mwiza ariko abandi bandeba nta muntu nkundiye nisize makeup abandi bandeba ati kabisa makeup wapi ntabwo ari ibintu byawe niyo mpamvu njye ntabwo nzikunda kuko zinantwara n'umwanya munini cyane kuzisiga niyo mpamvu nakunda kuzisiga cyane gusa abandi bambona nisize makeup ntabwo babikunda gusa kuri njyewe mba numva nawe ubwiza bwanjye bwiyongereye nka 50% none se b'abakobwa nk'ubu urugero b'abakobwa bateretwa nk'umuntu uri on distance cyangwa se uri hanze ukaba uri mu Rwanda ni Kigali ugasaba umuntu aguteresa ari muri Amerika akaguhaye amafoto ya Snapchat akagukubitaho amafoto wowe ubifata gute ku rukundo rubaho ariko sinibaza ko ok bibaho bikanakomera bikazagera nubwo wenda bajya kubana ariko iyo relasiyo yo ku ifoto wenda na za video call zirahari bashaka kuvugana wenda akamubwira ati ndashaka kubona ni utisize makeup akaba yabasha kubigereranya n'iyo foto yabonye ariko hatariho video call ntago sinzi ko urwo rukundo rwawe ntago bishyigikira ku ifoto gusa ifoto irabeshya ifoto ni ikintu kibeshya cyane ubona Snapchat ari ikintu guhinduraho wowe mu bwiza bwawe Snapchat igomba guhindura niko akamaro kayo Snapchat irahindura umuntu niba wari ufite uzuru runini kaba gatoya gutwi kunini uba gutoya itama somo nanjye gutwi kwanjye yakugabanya irakugabanya byatawe alright ahubwo njye nahita kwibariza ku kindi kintu uyu munsi umuntu aguterese ari hanze akakwereka za six packs akakwereka nyine ko ateye neza cyane ejo wamureba ugasanga si ibye wabyakira gute naba very disappointed uretse ko njye ntakundira umuntu ngo nuko afite ngo six packs ngo ngarije yanga iki ariko nyine naba very disappointed nkanibaza n'impamvu wari ugamije iki wagira ngo nkurure ujya kunyereka izo six pack nyine nakwibazaho cyane ese wemera ko izo application cya software zibaho zituma umuntu ashobora kwiha six packs kiboko cya danje maso atavite nizo kuduha amataye n'amabuno manini zibaho cyane ugasanga nasi cyangwa se Anastasie ateye neza cyane cyane
Kusaba mfite ikibuno kandi twahura ugasanga ntacyo mfite. Ubu wizera ko ufite ikibuno? Ndagifite, hari umuntu utagira ikibuno se? Alright, Miss Rwanda, wenda navuga ko Miss Rwanda abakobwa bajemo wenda bafite amakamba benshi, na wenda nka Pamela ndabyumva yajemo afite ikibuno. Uyu munsi rero Miss Pamela bamuteye ni vire, katuna bigarukeho mu byakiriye gute? Ni ntambwe ishimishije yateye. Nako na ira ntambwe ibi ni bari ntambwe ishimishije ku muntu wari wese, na Pamela gusa. Ni byiza, narabyishimiye. Yanteye ishyari ryiza. Asanga nawe mu minsi iri imbere aricyo ari geste nzakora ntawamenya. Ujye ubisengera si ibintu byo ku Nta muntu utabisengera, umuntu udasengera umugabo ntabwo bibaho. Wabaye utamusengera cyaba cyane. None se iyo usengeye umugabo usenga nka gute? Mbabara unkubita ako gasenario uri gusengera umugabo. Se bite, icyo ushaka kugenjira? Oya, njyewe rero ntabwo nakubwira ngo ntabwo najya kugondoza Imana mbwiye ngo uzaba umugabo muremure ngo ufite amafaranga. Ni byiza tuba tubikeneye nabyo, ariko njyewe iyo nsenga nsaba Imana ko izaba umugabo duhuza tu en general duhuza ibintu byose, si ngombwa ngo azaba afite ngo agasura keza ngo agize ati ariko nsaba Imana ngo izaba umugabo duhuza, twumvikana kwabo. Imana iramutse iguha umugabo mugufi uri hafi metero ebyiri, urenda kuzuzuza buraho dusantimetero dukeya, usumba rwose kugera mu kwaha, ego urukundo ni impumyi. Ni impumyi, wamwakira? Namwakira. Ntibizana batungure, musanze ari mugufi musumba. Ariko mba mukunda, tubanye neza tunumvikana. Ni sawa. Wa mbere sinanjye akanyuma. Wigeze udatinga n'umuntu mugufi yisumba? Ego. Ubifataga gute? Ndi kwimagina ako gafoto mwicaye cyangwa se musohotse mu modoka mugiye nyine muri date. Ntabwo byapikaga cyane. Ntabwo byaguteraga isoni? Oya. Nari ndi fier kabisa. Hari ryari icyo gihe? 2018. 2018. Icyo gihe wari ufite na spotlight imeze neza. Wenda nahita nibaza ahubwo uyu munsi wamba umupira mwiza wanditseho ubumwe bwacu, Karuruma Garage Limited. Ni ikigo gikora amamodoka. Kuki wamba umupira? Twaje naje gushyigikira inshuti yanjye muvandimwe super manager, ni agiye kuba brand ambassador w'iri garage, so yarambwiye nze kumufasha cyangwa se nzahabe nk'umuvandimwe cyangwa inshuti ye, ni muri urwo rwego naje. Ariko maze kukubona na super manager kenshi, maze kukubonana na super manager ahantu bita muri Tom Transfers ari gusayininga contract, uyu munsi ngusanze mu bumwe bwacu ni garage. Ubu uyu munsi umuntu wavuga ko hari ibintu biri hagati yawe na super manager wabyakira gute? Ntabwo aho honyine, no muri Esperanza nari impari. Na Esperanza? Hose nari impari. Ntabwo nta yindi relation abantu ntibaze kubita indaho ngo babigire bumve ko hari ibintu birenze ubushuti burenze dufitanye njye nawe. Mufataho umuvandimwe, mufata nk'inshuti yanjye, cyane ko twanamenyanye na mbere y'uko wenda yamamara cyane kuri uru rwego. Surumva rero ko yantumira ngo nze kumushyigikira mu gikorwa cye runaka agiye gukora, ntabwo nazuyaza. Mumaze igihe kinini muziranye? Turaziranye igihe kinini. Mu bushuti bwanyu? Muri inshuti rero. Uyu munsi mba nkurikirana cyane ndeba se wagaragaye mu gikorwa nk'icya Esperanza bari gusayininga. Tom Transfers uragaragaye, wari umwe mu bakobwa bahari aho ngaho. Ugaragaye no muri no contract nshyashya nyine y'ubumwe bwacu garage. Ni hano Karuruma gatata. Nahita nibaza manager mumaranye igihe kinini, muhorana mu buzima bwinshi abantu mishuti, uyu munsi super manager gusabye kubana nawe ukamubera umugore w'isezerano, wabyakira gute? Bitewe n'umubano dufitanye, birashoboka ko byabaho kwenda ko yavuga ati yasaba urwo rukundo cyangwa se agasaba ko usibye nayo nanjye ushobora kubimusaba, ariko kugeza magingo aya iyo relation nta ari njye sinzi we ku giti cye niba hari ibyo ari gutekereza, gusa ku giti cyanjye nta yindi relation irenze ahangaha numva twagirana hagati yanjye nawe. Gusa ni umugabo mwiza, ni umugabo udafite icyo abaye, kumukunda rero ntabwo byangora, cyangwa se kubana nawe ntabwo nabitindaho cyane. So kugeza aya magingo aya nta yindi relation irenze hagati yanjye nawe. Nashi, njyewe ndi kwibaza ikindi kintu.
aka kanya turi hano muri interview super manager ateye ivi arapfukamye ati mugore mwiza wakwemera kumbera umufasha wejo wazaza n'isubwo ya litera ati nta atarabanje no kumbera aba abantu turakunda shako atakubwiye ka gukunda ariko aka kanya gatera ivi reka tuvuge ko rwose ariteye wavuga yes or not wavuga yego cyangwa oya yasha navuga oya wavuga oya bitewe n'iki azayambara ikindi gihe kuko n'usubwo yaba ariteri ntigeze akora introduction y'iyo mpeta ngo banza isasire neza eh urabyumva ntabwo yaba yarambwiye ko ankunda ntabwo yaba yarambwiye ko yifuza ko wenda twazabana ese ubu ntaga gukunda kandi ari we watumira mu ma event menshi kurusha abandi bakobwa mese uwe nta nshuti ugira wumva mwajya muhorana ahantu hose erega ikibazo ni kimwe cyangwa undi uhora ujya mu mukiro kahita umutekereza tuyunguye niyo ngomba guhamagara bwa mbere sinavuga ko ari uko bimeze oya urumva iyo umuntu ateye ivi ntagateguza aba ari surprise ushobora kuba muri abantu basanzwe atari girlfriend and boyfriend no way umuntu akaritera akaritera ari umuntu nabonye ari tenya bugo hano muri gare arangije tafata sherebe bigira muri bisi weta bikomereza yego bajya kwifatira kanu ka karanca ahantu sinamenya hari ngo nakambiriye meta ngiye utarabanje kwisasira ngo we ntago yemera ubu ya super manager nayo wakwemera abimenye aka kanya nayo nakwemera ariko yarabanje gukora yarabanje kubisasira neza birashoboka ko nabyemera wavuze ngo numugabo mwiza numusore mwiza ese ubundi wamwemera ko yabyaye mu minsi ishize n'usigwe nubgambira kuva umugabo wabyaye bashakanye n'umugore utarabyaye bibaho byo ni ibintu bisanzwe cyane kugitse cyane yafite umwana yaba tumufite oya nta mbebe nawe ariko ndamwifuza uramwifuza super manager kubwiye ati dukora ka bebe rero nta bukwe nta bukwe gutyo tu ikirere mukakabyara mukakitaho super manager urabiza ari gusinya ama contrat meza mukarera umwana wanyu kandi ku buryo bwiza muri iki gihugu cy'u Rwanda ariko tutabana mutabana aya chaka ko umwana wanjye azaba abayeho afite papa we na mama we hafi bana kuvuga ngo umwana ngo ndamubyaye ngo papa we ngo aririya munanye hakina babo ije ubonye rero babakobwa noneho baba batwita nyine muragiye aba yatwita gahita abyara nta mu papa nyine papa cyangwa kanamwihakana sometimes wababwira iki ntago namuveba cyangwa se ngo mu judging bira ni ibintu bibaho nta nubwo ari nabibi ibyo mbivuza ku giti cyanjye nkanjye niko mba mbyifuza ariko nundi nawe niko wenda babyifuza ari n'abatabyifuza akavuga ati ngenda ashaka umwana nta mugabo ashaka bibaho nta burese n'icyo ashaka burese n'ibyo akunda ariko nge nago na rero umwa cyanabye ari umwana wanjye ngo bibaho bijyana ashoboka ko byambaho simbihakanye ko bitambaho ariko byaba byiza umwana wanjye akurize hagati afite papa afite mama we hafi ariko nabandi bafite ari afite umubyeyi umwe nta mahitamo y'umuntu nyine uyu munsi rero ndi kuvuga ko couples nyinshi cyangwa se ama relation abakundana abenshi babaye hopeless mbese uba wumva nta gashaka boyfriend cyangwa se nta nubwo ashaka kuzabana n'umugabo cyangwa nta nubwo ashaka kuzabana n'umugore wowe bifata gute ese ubona biterwa n'iki sinzi rero uwo muntu aba afite indi experience ntazi yari yo wenda mu rukundo kuko kujya muri relationship ni ibintu bigoya cyane cyangwa se navuga ngo ni ibintu biba bigomba kwitonderwa hari igihe aba yarabonye yarahuye na experience itari nziza wenda yarababajwe cyangwa se nyine yarahemukiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi bigatuma yumva ko atazongera gushaka umugabo cyangwa se atazongera gushaka umugore ariko nyine ntago abo mwagatukisha bose ariko namubwira ngo ntiyihebe uyu nguyu ashobora kuba yarababaje akabona uzamushimisha nyine ubuzima bwe bwose ntago ari solution nziza kwita uvuga ngo ngiye ntago nzashaka umugabo ngo nta nubwo nzashaka umugore ako kantu ni sawa ndumva ari mu bwenge bwinshi n'ubundi bushyizemo bwa bwenge bwawe n'ubundi wakoresheje ujya kwitegera akamoto ufite n'inshuti zifite amamodoka ahubwo nahita mwibariza uyu munsi navuga ko Miss Rwanda yafashe indi ntera nyuma y'uko muyivuyemo bwa mbere byatangiyemo za gangwara makata mukoresha kujya mujye muri Miss Rwanda uyu munsi Miss Naomi yaratsinze atsindira ikamba rya Miss Rwanda bamuha imodoka ndetse n'ibindi ariko nyuma ahita atwandikira avuga ati navuga ko yandikiye praise cyangwa itangazamakuru muri rusange avuga kavuye muri management ya Miss Rwanda ubona byaratewe n'iki
Nasi. Harya mbere yarari under management ya Mesran. Kuko yavuyemo ashize amazi nkangaye nk'atandatu. Eh. Si simbizi ntago navuga ngo nzikibyishye inyuma kuba yaratandukanye na Rwanda Inspiration Backup. Ntago mbizi mu by'ukuri gusa hari buri wese bafite amahitamo. Ubaye miss either shock kwimanaginga ku giti cyawe cyangwa se ukajya under Rwanda Inspiration Backup. Namahitamo y'umuntu ariko sinavuga ngo nzikibyishye inyuma kuba baratandukanye. Eh wenda bashaka kuba batarumvikanye ku bintu bimwe na bimwe sinawamenye. Simbizi mu by'ukuri. Wowe urebye neza. Ko Miss Rwanda ari navuga ko ari ikintu kinini. Hari abakobwa benshi batowe muri Miss Rwanda. Ndashaka kuma batatu bonyine. Wemera uvuga uta abakobwa ni beza kabisa batowe. Ariko abandi nabo ntibaze kuvuga ngo ntabwo ari beza ubwiye batatu. Batatu. Nshaka batatu. Abantu batatu harimo Dorian yesh. Ni mwiza cyane. Na Ohol ni mwiza, Aurore. Wa gatatu. Ee wa gatatu ni Naomi. Naomi nawe ni mwiza. Ee Naomi nawe uri umufana? Yenu afite akamu. Gasura kari kiza. Ariko nishishira. Twavuze ubwiza pana. Ibindi bindi. Reka ngushimire cyane. Ubutumwa rero kuri babantu bagana ubumwe garage. Ubumwe bwacu garage. Ubutumwa nabaha nababwira ko ari garage nabonye ari ryiza cyane rikora ubwoko bwose bw'amamodoka. Si ibintu bimenyerewe hano ko buri garage ruba rikora ubwoko bwose bw'amamodoka. Usanga garage rimwe rikora imodoka Benz abandi bagakora kwasiteri ntawamenya. Gusa hano umwihariko wabo nabonye ni uko bakora ubwoko bwose bw'amamodoka. Ikindi nashishikariza abantu ni ukuhagana batanga serivisi nziza ku biciro byiza kandi bakihutisha akazi. Alright, reka ngushimire cyane Miss Nasi, nshimire miriye kuri kamera ndetse mbararikira gukurikira www.iris.rw cyangwa se iris.rw hangaha bizadufasha cyane blaise.mizero.